Ndananiwe ariko. Buriya rero njye Ubona warahinze n'imboga. Buriya nubwo bavuga ngo uyu imboga, dore n'amatunda, isombe, igitoki. Iriya ni isombe, iyi ntabwo ari amatunda, ibi ni ibinyomoro. Iriya ni isombe. Bayita itunda, akarima k'igikoni, imboga, iyi mishingiriro ahangaha, ibigori hariya. Nubwo atari amatunda ngabi. Noneho mva nkubwire rero, buriya ntureba ikintu ushimira umugore wanjye wasimbuye nyoko nyine. Reka, burya nta mukinnyi utagira umubeceri. Beceri rero umaze kubyumva, nta mukinnyi udagira umusimbura. Ariko uko byagenze nuko umuresha, ntabwo ngukomerekeje, inshuti ya mama. Komeza nawe, komeza umbwire. Akimara gufata amafaranga, urumva, yahise aza aravuga ati: "Ntabwo twagomba kuba muri nyakatsi." Nk'umuntu w'umugabo aravugurura, tugira gute. Niyo mpamvu ubona ahantu hameze gutya. Niyo mpamvu nasize akazu kenda kugwa none. Ndagira ngo nkubwire ngo njyewe sigaye njya kwinjira nkanakuramo inkweto. Njye ntabwo nakuramo inkweto ariko. Oya, yinjira, izo se ko ari zirimo mbese wakuramo inkweto ziturutse Kigali? Oya, ngwino, nta kibazo, usibye ko niwe wazikuramo nazigufasha. Umugore wanjye ntako atagize. Injira shaka, injira. Injira, injira, injira. Yesu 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 Yesu! Uyu muhirimbiri ninde wamuzanye mu nzu yanjye, ko atemerewe kuyinjiramo? Ako nimba ari n'akamunani ashakaho, reka nze muha ka cyenda shayo kaceze yica ku ipanu ishyushye kirirwa. Uranyumvira? Mukomere. Reka nze nkwirize. Mukomere. Yakoze n'ikindi, reka nze nica inturo. Ariko hano bagize ntawe neza. Uzayimbaza nyakubazwa. Bagize neza. Wivumbura mwese niba nkubwira ngo None se kugusura? Usura ntahari gute? Usura nakubwiye ngo have ku neza, urangije urabyanga. Noneho umva. Noneho si Gike. byo. Gike. Gikeri. Gikeri. Gikeri ni irya data, ntabwo ari irya nyoko. Shyira aha. Iki? Amakara, indagara, ubunyobwa, isukari, umuceri, do birunze muri iki gifu. Nyishyura. Ni ukurimo kujomba nk'ujomba Cash. feri. Oya, Ndabarangurira. Oya, ndakubaza, ni ukurimo kujomba nk'ujomba Ndabarangurira. Nk'ujomba umutarimba acukura wese. 21. Gute se wambwira ngo none? Shyira. Yandi. Ariko. Aya, oya, yandi ayo ngayo ko nawe unyumvire. Ndabaza. Nawe unyumvire. Ni ibiki ko ndimo kumva urusaku? Ibi byose ni wowe. Butike yanjye mwarayisahuye. Botike yawe, wari umugore. 20. Umva, iriya botike ni iyande? Nta soni? Ntiyanjye. Ariko umva. Kamari. Mugerageze Kamari. kunywa. Wowe witwa Zaninka, wowe witwa Zaninka. Iriya botike ni iya Zaninka, umugore wawe. Wowe witwa Zaninka ku buryo wambwira ngo botike? Wayisahuriye muri iki gifu cyawe. Ubwo noneho tubare ko ari dépôt mwashyizemo. Harya wowe ngo uri umuyobozi? Rukize. Rukize. Umuyobozi wande se? Rukize. Umva, ndakuko Umva mugore. Ah, ah, ngwino hano, ngwino Rukize. hano. Icyo Igira hino. nshaka, amafaranga yanjye hano. Amafaranga ushaka ubundi ni ya bwoko ki? Yabwire na madamu yumva. Ariko umva. Iki? Tuza gakeya. Ubundi wowe wamuzanye ute ko atari asanzwe agera ahangaha? Ahubwo wowe musanze hano gute kandi wari uri mu gikari? Musanze muri salo Mwe yicayemo gute? mwembi. Ni njye wamuzanye cyangwa ahubwo niwe No. wamuhaye karibu? Nari mu Vude. gikari. Vude. Birashoboka ko yaje azi ko agusanga mu nzu, sinzi ibyawe nawe, yari asanzwe atagera muri uru rugo. Ese burya bwose yaza rwihishwa? Ibyo ni ibyawe nawe. Yewe we! Ibyo Ni ni ba bandi baza. Ahubwo murapfa. Gikere. Urumva Murapfa utaruje iki? Murapfa iki? ndakumva. Murapfa iki? Erega uburyo murapfa iki? Ngo urimo kunyishyuza Ntabwo uri amafaranga. umuyobozi, ntabwo uri umuyobozi. Akurimo amafaranga se? Butike yanjye mwarayisahuye. Bayisahura gute? Da. Urishyuza angahe? Nicyo kibazo mbaza. 23. Na kimwe komanyoko. Nyamuneka mwitongane. Ngo mama. Erega umva, mureke mbabwire Ese mwabagabo. mama ni nyoko? Umva. Nyoko nako Noneho nyoko ni izo mama. banyoye. Ariko Ariko zahe ko ari umujinya njyewe arimo kuntera. Ni Umva nkubwire. igikeri. Igike. Yes. Gike. Ariko Mumenye nyine. wumva, twumvikane, twumvikane, mwituma urugo mwirubuza umutekano, ko muri abasanzire, mwabagabo mwe, murapfa iki ko? Yabimenya se? None kuba turabasanze nibwo yaza akisanga iwanjye muri salo? Do. Ntabwo nari nzi ko mugomba kuba Wamenya mwagira ute nimba induru. atasanzije ibyo yasanze? Gike. Oya, oya, Uri oya. gikeri koko. Oya, taha, oya, taha, taha. Urandebera, urandebera inyuma, oya, urandebera inyuma, urandebera inyuma, wa, urandebera Gike. urandebera inyuma. Uzanyishyura wakahamba. Umva. Gera aho ngaho. Ariko mva wa mugabo we, mva wa mugabo we, nawe twumvikane, urumva? Buriya nubashye muramu wawe. Oya, mwubahe. Nubashye muramu wawe. Buriya iyo nza gukora ikosa, buriya ntazi ko byibura atunze murumuna wawe. Ibi ngibi rero, umva, tubanze tubyumvikane. Cisha makeya, cisha make. Niba ayo mafaranga, uru rugo ntabwo ubona ko rukennye? Tuzayishyura, ariko hano mu, oya, hano None se, mu rugo, reka oya. nkubaze. Ihangane, ihangane. Ko amasezerano nyage, okay, nimba ari byo rero, bigaragara ko murumuna wawe ari umunyamagambo. Oya, Ubundi ehe. nimba tugiranye amasezerano, ayajya kuyabwira umugabo we mu buhe buryo? Aho birumvikana, ubwo ni mwene mama, aho ndagenda mbimuganize, urumva? Umubwire ngo ntazongere Ariko gukora nawe iryo hano wibuke ko iyo urusaku ruje hano mu buyobozi, ubu mba nzajya guca urubanza nte, cyangwa mba nzunga abantu gute? Urubanza sinanze kwishyura. Ubu abantu mba Nanze nzabunga kwishyura gute? njyewe. Mba nzabunga gute kandi mubona induru zibanza zikaza hano mu rugo rwawe, wa mugabo we? Wa mugani. Naho ubundi icyo kibazo cy'amafaranga Subize kuri murongi wanjye nkunda kandi Ndabizi. dusazanye. Ndabizi, murongi. Dusazanye. Mva nkubwire, sibyo? Eh. None nukora kaje kajemo, ariko dufite umushyitsi w'imenanga, mugore nkunda. Ati nzagukunda murungi, nzabikwereka. Ariko Ayewe murungi wanjye. Ngo kubera mu bagize. Murungi wanjye, nzagukunda murungi wanjye. Rekera, va muri ibyo, va muri ibyo. Nzagukunda. Hatagira n'abaza hano baje kunshaka bafite ibibazo, bakasanga turi muri yerere yerere. Waruzi se n'ibindi? Ntashwe, ntabyo nzi. Reka da, Darira yicaye muri salo. Umukobwa wawe se? Darira nyine, Darira sinamukubwiye se kuva na kera? N'ubwana mfite umukobwa witwa Darira, nakubwiye. Darira yaje. Ngo yazanywe n'iki se? Hmm? Ngo yazanywe n'iki? Yaje kwasa. Haje kwaka imigabane se ko? Ese urimo guseka? Aje kwaka imigabane. Darira kandi ntumbwe ngo yaje kwasa. None se niba atahita yaka imigabane, nibyo ari byo bigomba guturuka kwa se, bigomba guturuka kwa mugore wanjye. Ubwo ngubwo turabyumva. Ese ko mbona utabyishimiye? Jya mu nzu. Yego, umwana aje kwa se, yego mwana aje kwa se da, yego mwana. Urabyishimiye? Aje Niyo kwa mpamvu rero se. mubwira rero rwose, reka nkubwire mu Ariko noneho ibyo mwene mama yaguhaye, mama we, cyakoze tugende, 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 tugende mu nzu. Mwebwe n'umusuhuzi. Jya mu nzu uze musuhuze. Umunyambere umusuhuze. Sawa. Darira yaje, araje, okay. Dari, reka nze musuhuze. Ariko se undi kirakuvunira iki? Harimo Niko ye. Bamubonye. Ni agashyitsi. Reka nanjye ndashyitse. Uraho neza, yego ku mwana. Njye sinshyitse. Cyakoze urangana n'imfura yawe. Byo byo. Amakuru yawe? Amakuru ni neza. Mbese burya najyaga mvugana nawe nkakumva kuri telefone, numvaga ari akazwi, nkagira ngo no ni akazwi k'umwana, naho kumbi ni inkumi. Uyu rero uko umubona na nyina basa nk'intobo neza neza, igitukutukutuku. Yego shenge. N'indeshyo yarebye rwose. Ni ukuri mbona ahubwo se ari wowe mungana ubu. Mwakoze ibyanyu ni ukuri. Wagira ngo ntabwo ari inda baba bamutwitiyemo, ni scanner neza, kwa kundi ujyana ifoto bakayigira rwose ni Namba scanner. Barawinyita rwose. Njye ndabona ari umuzungukazi. Cyakoze Kigali ngo Abanyakigali, uri Umunyakigali ko? Eh, wabibonye. Iyi ni Kigali ni Buraya. Iyi ni Buraya. Buraya. Y'isi amashenye niko ye wizinduye kuba ugeze inaha iki gihe. Nazindutse, nari nanahayobewe, harahindutse nasi, ntabwo ari kuko hakiri. Byo harahindutse rwose. Ntabwo ari uku nanjye nahageze hasa rwose. Kuba mugabo uzi ko asize ducana ncana itadowa, ntabwo ari Byose uko bigaragara. Byose rwose ndabona inzu yarahindutse, noneho nageze nara hirya mbona ahantu hose harahindutse. Cyane. Uyu mugore wari he? Ariko se bigenze bite kandi? Uzi ibintu umugabo wa mwene nyoko ankoreye? Hindesi. N'amafaranga turimo. Ariko Kamana, ibyo nawe uvuga simbyemera. Indi turimo amafaranga? Indi? Igizwayo. Ariko se ubundi wari ugiye hehe? Indagara zashizemo, amakara yashizemo, ubunyobwa bwashizemo. Sha, kugeza no ku munyu. Ariko Kama, reka nkubwire, ngewe ubwanjye ngiye mu nzu ngusiga hano urimo kwitunganya, ngenda nkubwiye ngo ntacyo, tugende mu nama, ndaje ndakubura. Ubundi si ibyo ngibyo, reka nze nanabivuge nkureba. Ndeba mbikubwire nkubwire. None se mbabarira umbwire, ugiye ute? Wari umaze kwitunganya ngo tugende mu nama. Uko rero uhagurutse, wari ugiye he? Ubundi wari ugiye hehe? Ninde wari ugutumyeyo? Twari tumaze kumvikana ko tugiye mu nama. Reba hano, na rakerete ku gikano ngo nimuvire mu rugo, nje kumwishyuza 223,000. Ariko Kama, reka nkubwire, kandi njya ngusaba kugira ngo tujye twumvikana, mbanze nkubaze, ubundi wari ugiye hehe? Kwishyuza. Wishyuza? Ariko reka nkubwire mugabo nkunda, reka mbikubwire hafi, uramenye bariya bantu ndabizi, azabishyura ayo mafaranga, azayazana, azayatwishyura. Sigaho gacwawe, ayigwa mawe iyo nkuru. Gikeri. Ariko Gikeri. se Gikeri aratogota, yarankuye mu mwuka, ariko mwubahiye umuvandimwe wawe, naho ubundi Gikeri. Urakoze cyane, urakoze. Umva mugabo nkunda, umva wowe gacwawe nyine, umva ko ari umuvandimwe wanjye. Icyo nzi cyo ariya mafaranga azayishyura. Hafi, sigaho. Iyo nkuru yazavugwa hehe? Iyo nkuru mu muryango si wakumva ngo bariya ndabizi, uriya ni muramu wanjye, muramu wanjye amafaranga azayazana. Ku munigo. Ariko ku munigo wobwo wari ufite ukuntu wagiye nabi. Ariko reka nkubaze, uzi ibyo yarankoreye? Ariko agukorera ibiki we? N'umugore we, murumuna wawe, si ubu wabigukorera? Mbabarira. Uretse ko Yakajyana iyo ngiyo. Uretse ko Umva, umva ngusabe kandi twumvikane, kandi abari hamwe abajya inama, bari kumwe Imana irabasanga. Tega amatwi nkubwire, tega amatwi nkubwire. Umva wowe gacwa we. Vuga. Vuga ngusabe. Bumvura. Ibyabaye byose nizere ko nta n'abantu babibonye, nize yewe we. Gikeri, Gikeri. Ariko twajyaga tuvugana, ariko waranyanze, ntigiheruka kumpamagara. Oya, ntawanga undi rwose, ni ukuri kw'Imana. Buriya icyanga umuntu ni umubiri. Hari igihe umuntu aba ari muri rwinshi ukibagirwa telefone ukayifasha hasi, bijya biba. Inaha rero twebwe no mu giturage ama réseau yaho akenshi aba na make. Hari nubwo nabitekerezaga nayikoraho nkumva ngo ntishoboye kuboneka, ni ukubwo nkigira mu turimo. Ubwo ni ama réseau yo mu byaro nyine, niko bimeze. None se mwakiriza iki? Ariko si kwa mugani twarondoboye. Oya, nari nyimwitegereza rwose. Imana karacyayi byaba ari byiza, dore haranakonje. Ngo? Karacyayi. Reka nze nkurebere. Icyayi. Ko papa wasuzugura nk'icyayi kuva kera. Reka nkurebere, hari akaryoshye kari hano kacu. Reka nkuzanire. Nta kibazo. Uraza kumirwa rwose. Yego. Ariko rero nimba ukunda icyayi ukaba aricyo ushaka, sibyo? Wari ugiye kumeza. Waje warakaye, byagenze? Yewe, ntabwo urakaye, sibyo? Atakakuye, reka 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 reka, nta cyabaye. Sibyo ko ari uriya musega nyine. Okay, harya ngo icyayi, ndaje baba baguha ko ngako. Nawe uragiye? Oya, ndaje, si icyayi se? Ntabwo mubanguke. Allô? Allô? Kutavuga? Nyine ni nk'ubu koko, ubu nkoreye ibiki koko mu by'ukuri? Hmm? Oya, ubu nkoreye iki? Ngo urumva ntabyo? None kunyohereza umwana utagize unteguza, ubu ushaka kugira ngo nsenyere, cyangwa kuki utigeze unteguza se? Ngo nase icyo nicyo cyari gutuma umwohereza igitaraganyaka? Nakubwiye yuko uzanzanira umwana, hari isambu nabageneye mugomba mugaturamo, kuza mugaturamo. None se kuki umunyorera? Okay, ubundi se ko nayo bemerewe, ubwo nyine reka nze nzayimuhanya umwubakiremo. Oya, aho ngaho uganiriye nabi, uganire ngo ki? Ndakubwiye nyine ngo uganiriye nabi. None se reka nkubaze, nimba unyohereje umwana wanjye nkaba kuba ari uwisezerano, none se ko uba uri uwisezerano, niyo mpamvu wankorera ibintu nk'ibi ngibi, ukaza gushaka kusenyera kuba turimo kubana nawe nyine? Niyo mpamvu nakubwiraga ngo aho ngaho uganiriye nabi, kubera yuko nose urumva waza ukahaba ute? Twabana dute? Nkuki nose urumva twabana gute ko kwahise nkupa bazaza tuhabane, kuko ni umusezerano. Imvura ngo yaguye, ngo ntibashobora gukora isuku, undebere. Harimo iki? Harimo nde? Sabiri! Karame! Se ni mwebwe? Izi ntebe ziba zahanagura. Nyine hari kunywera abantu, niko gusa nayo mbanje kujya gutunganya amacupa. Amacupa. Okay. Amakara yashize. Amakara hari aracyari igice cy'umufuka, ntabwo nari najya kurangura. Isukari byose birahari. Okay. Verisoma si nimugoroba se? Okay. Sawa. Ndebera ikintu cyo kunywa hariya. Sawa. Basha. Ese ko bibaza neza? Ese ko bibaza neza? Andi mangana. Andi mangana. 21, subaze. Nsabe. Karame. Uyu ninde? Ni umukiriya. Uyu ninde? Ni umukiriya. Yakwishyuye? Oya, nari namushyize mu gaso. Sumaze kunyandika se ntabwo We. Wowe ki? Aha ni iwanjye. We, yakwishyuye? Ntabwo yanyishyuye, namwanditse kuri rya deni. Rekura, rekura amabere ya ba bantuza. Abandi. Wamwanditse? Nari namwanditse. Yanyanditse nyine mu ikayi, yanyanditse kandi uko yanyanditse sibyo, nase ntabwo ngomba kwishyura. Gica hejuru y'20,000 na Ariko utaranyishyura. Nayahe? Nta soni. Funga iyo sukari. Ayisubijeyo. Wumva. Ubwo se urampimye? Fungaho. Ubwo urampimye. Mbare gatanu urenze hariya. Umva amategeko y'abakiriya. Okay. Aranti we, umva anyuze he yoka? Umugeri umwe wamuhaye isukari yanjye hejuru y'amafaranga yanjye. None ko si mwe mwambwiye ngo Ntabwo njye mukopa? nguhemba, byagera. None ni mwambwiye ngo njye mukopa? Ujya umukopa? Wamwanditse? Nari namwanditse. Kino gicucu uzongera, umva ba Yohana. Rero nkabashaka kanyuka. Oya, ariko muru, mbabarira, mbabarira, mbabarira we. Ngo amahoro se ni ibiki? Habaye iki se? Amahoro se mwaho? Ubaye iki se? Ubaye iki? Amahoro, urumva niko igira hino, ariko igira hino kwanza. Niko amahoro rusange ahera ku y'umuntu ku giti cye. Niko utambwira ngo ni amahoro kandi, ariko shaka ubu koko harya ngo Ariko se kutavuga bigenze bite se? Inyana y'imbwa, uzi ukuntu isuzuguye shaho, ikansuzugura muru. Wowe mbwira, Mana Ntacyo. yanjye. Ngiye kumwereka Gikeri wundi we. Noneho urumva, ngiye kumwereka Gikeri wundi we ko data atarenyese. Ariko se ugiye kurwana nande? Ni ibiki kutavuga? Mbwira, mbwira wowe ukagira Imana. Ubwo uzi ibintu uriya ngo ni Gakira nkoreye? Ngo? Kamari nako nyakumaramara yo kakubitwa n'agace. Uzi ibintu nkoreye? Ngende mfate isukari. Umwana yambwiye ngo arashaka icyayi, aragikumbuye. Njye gufata isukari, nimara kwifata ngisohoye, narangiza ahita aza anjatire mu muhogo ye anigagusha. Oya, ntubimbwire, ntubimbwire. Ahubwo ahita anayifata. Tuza, tuza, tugira uko. Ahita anayifata sha, ayisubize mu nzu. Umugabo wazana inka? Niwe ubikora? N'undi se wundi ubikora? None se ikibazo mfite, mupfuye iki? Imva n'imvano ni iyihe? Dupfuye iki se? Dupfuye iki kindi usibye bwa bugoryi bwe nyine ahora yiratana ngo ni umukire, ngo afite umugore w'umukire, umucuruzi w'umukire? Ariko se isukari wari uyishyuye cyangwa ntiwari uyishyuye? Nose ntayishyura, njye nayitwarira ubuntu? Bakubwiye ko njyewe nayitwarira ubuntu? Njyewe ndasabiriza uko ubizi. Ni ukuvuga ngo murarwanye rero mu nshamake? Kurwana gusa, njye ngiriza ikinyabupfura, ngira ikinyabupfura, ndanihangana. Urumva? Ariko iyo ntaza kwihangana, usibye ko bitarangirira ahangaha, ntabwo nari gukora mbabe ntabikubwiye. Umva rero icyo nkubaza, ibi ndabigenza nte? Urumva, nk'umuntu w'umuyobozi, ubu uyu mudugudu murabona nzawuyobora nte ari njye wagatanze urugero? Ubu iyi sura yanjye ntabwo muyangije Ubu koko? muri byo ngiye gukora ntabwo birebana n'ubuyobozi, urumva? Iharamu ngiye kumuha ntabwo irebana n'iy'ubuyobozi, irarebana n'umuganga. Kandi umuganga nsafite umugore w'umuganga, azamwivurira. Oya, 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 oya. Umva se ahubwo, bigishyushye, bigishyushye. Oya, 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 Zanira oya. wa muhini. Oya, oya, wa Nzanira mugabo. umuhini w'isekuru. Oya, wa mugabo we, oya, oya, mugabo we, ntaho nazanyura. Ubwo aho kugira ngo mve kuri ubu buyobozi ari uko wakoze amahano, ihangane ureke, ahubwo nandike nsezera, mveho, mveho neza. Umva Oya, oya. nkubwire, Oya. ndashaka ko biriya bitugu byiwe, ndashaka ko byibura bihinduka nk'ibya nyamaturi cyangwa akanyamasyo. None ahangaha akubanza ni umuhini nkakwereka. Oya, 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 oya. Ariko wa mugabo we, ubu koko urabona ko nzabigenza nte koko? Ubu ngiye kuvaho nabi koko, ari njyewe, ubu ngiye kwandikwa mu binyamakuru, ntangire koko kuri radiyo, niba ari televiziyo Rwanda, ibinyamakuru byose binyandike. Niko wa mugabo we koko, wambabariye koko? Ubwo se? Wambabariye. Oya, ubwo se kino kimbabaje, iyo yanyamburaga isukari koko n'ahandi nari kugenda nkayigurayo nkayihakura, urumva? Ariko ikintu kimbabaje ni iki: mu bantu, mu mbaga y'abantu ushaka, akajya agenda asimbuka nka kwa kundi abikoraga hano. Ni ukuri Naba kw'Imana. nagatwaye ngo Ayiwe data wambyaye we. Nyamabondo. Ayiwe data wambyaye we, ayiwe data Cyangwa uzi ikintu wambyaye we. mukorera? Ariko noneho Ariko rero reka Wampaye umuhini w'isakura, Oya, ariko wihangane, nawe wampemukiye. Ibi byose imva n'imvano. Wampaye Ngiye umuhini. kukuveba aha, nta mutobe wari uhari, ntabwo uwo mwana yagombaga kunywa uwo mutobe. Cyakoze nuko wakoze, urakoze. None se reka nkubaze, umwana uvuye mu mujyi ni gute yaza akanywa umutobe? Uragira ngo atangire korora inzoka z'inaha ngaha mu nda ye? Ntacyo. Uragira ngo zize Umutobe w'umunsi umwe ntacyo bari kumutwara, nuko icyakoze nuko wakoze, ariko Mana Okay. yemwe. Nimba ari ibyo rero, sibyo? Nimba ari ibyo urimo kumbwira, ubwo urashaka kumbuza gukora igikorwa nateganyije. Ndabigusabye. Mu muhini. Ibyo byo kurwana. Ndabivuze kandi ndabitegetse, mu muhini cyangwa nkwizanire. Reka kurwana, reka Umuhini kurwana. w'isekuru uracyewugamye hariya mu gikoni. Reka kurwana. Ntabwo ndwana, ndamukubita ibitugu bye mbigira ibya nyamaturi cyangwa shaka. Ubu wemeye kujya mu kagozi, ariko ubu ntimureba, ubu ntimureba. Ariko mukagira Imana we, niko muru ubu mbaye uwande koko? Ubu uyu mudugudu abantu bajyaga baza ahangaha nkabunga, abantu bajyaga baza ahangaha nkagira nte Umuhini ni wawuhishe. Yababa, yaba nta mbaraga mfite zo kwirukanka inyuma yawe. Umva, icyakoze ibikubaho uzabyirengera.